Nimba utabishaka rero, Hmm? jya gufatira myenda. Ngo Gufurira. Kare kare kare, iwacu. Ufurira. Iwacu Myenda. ntagaruka. Yashize none. Ntabwo ufite umugore, nashatse Satani. Ndabona nayikuye, ndabona. Niko yemwe bako. Nimwe mundarura umugabo. Oya, nimwe mundarura. Nimwe mundarura. Urashize none. Data. Eh. Wari ugiye wahashye? Gusa ubwo wa mugore, buretse ko abantu abagabo dusigaye twara hariya Mbwira, wahashye? Hariya ngo mufite uburenganzira ku buryo usunika. Ndakubajije ngo wahashye? Ugakubita hasi, ugakindura gutya umuntu w'umugabo kuko. Uri imbwa. Uzahaha bari imbwa. Hariya mufite uburenganzira. Ndakubajije, wahashye? Ndebera nawe kabisa, ndebera, ndebera, ndebera akabona ugahinduye nk'akuhinja, urahondaguye, ushyize hariya, wa mugore wagira impuhwe. Njyewe icyo nshaka ni uko uhaha. Eh? Ndashaka kuhaha. Okay, noneho reka ngerageze ngende nshaka uburyo mbona ibyo kurya. Niba wumva we nta n'ikintu wamarira umuntu ngo unamufashe, wowe ni ukuzajya wirirwa ubatamye mu rugo gusa, nta n'ikintu unakora. Ntabwo washatse kugira ngo ujye ununga. Nese wowe nese tuvuge uri umutako wo mu rugo se, ku buryo nzajya ngushaka? Ejo wari wagiye? Ntushobora. Ntabwo waragiye ku kazi? Ku kazi se nagiye. Ari nayo wakoreye? Ntabwo baraduhemba, bazaduhemba haciye iminsi 15. Si ikiyede nkora se n'ubiziho? Ejo bundi waraje niwahaha. Byari se? Ejo niwahashye? Ntibaduhembye, jya wumva. Ahubwo se wowe reka nkubaze. Ntabwo usohoka hano rero utaha. Ntabwo nyagasani, none se urajya ugiye nkora iki? None se turabwirirwa wowe nta n'iki ase? Wowe nta n'ubwo wanareba nta hantu wikopesha hariya tukaba tunarya, basi umuntu akana. Amadeni yose ndimo, buri munsi, buri munsi, buri munsi, buri munsi. Ngaho harabura iminsi 2 ngo mpembwe, reka ngerageze basi ninyabona njyewe tuzishyura amadeni, tunagire n'icyo dugura. Ntabwo Ariko usohoka ureke gukomeza udahashye. unhohotera Ntabwo gutya. mbwirirwa. Oya, ukomeze kumotera gutya. Ntabwo mbwirirwa we. Wonda none se twaza. Turashize noneho. Numuhureza none uzabwirane ni umwuga. Ndavuze ngo Uzabwirane. haha. Ubu ari abantu tugiye gusura bariyora. Ntabwo wabavugishije se? Ariko umushuti wanjye yararongoye ninajyayo, nanjye ndarongora ninajyayo, mwana ha. None se mbere yo kugenda wabavugishije? Nari Ujyana ahantu utavugishije abantu, ureba wumve ko bari. Nari namuvugishije, ariko numva asa nk'uri mu kavuyo, ariko nanone Ariko yakubwiye ko ahari? Ntabwo umuntu yarongora ngo amare igihe kinini ngo tubure kubakunda. Ntumbwire ko unjyanye utakubwiye ko uhari, waba wihuruje mu rugo rw'abandi kandi ntabwo byaba ari byiza. Nese ko utangiye kunyigarira? Wowe wambwiye ngo tujye gusura abantu, njye nari nzi ko wabavugishije. Ubundi hari icyo wakoraga mu rugo? None se ku buryo ndibuze nkahora mpagaze ku zuba ngenda amasaka? Si uri umugore wanjye, hari umuntu None wo umugore kuba wawe nawe kwirirwa uhagaze ku zuba se? Reka nkubwire rero ukuntu gahunda Ndavuze ngo zimeze. ntahire. Umva noneho nkubwire ukuntu gahunda zimeze. Buriya iyo umuntu yabuze amafaranga, ntabwo ari ngombwa ko upfa kujugunya uko ubonye, sibyo? Nyihanganira, umva nyine nkugire, reka tujye inama. Ariko imbwa ndabyemera kuko nta n'ukuntu nabigenza, sibyo? Ariko ndimbwiza ubwenge, reka nkubwize ukuri, umva ubwenge bwanjye ahantu bushingiye, sibyo? Njyewe reka nkubwire, n'ubundi twararwanye urabizi, sibyo? Genda urebe ahandi wikopeshaga uri kwabona agafu usa n'utekakoma tunywe. Ejo nimbona, ejo reka bazaduhemba. Oya. Ejo bazaduhemba. Umva, tugende, nimbona ari abahari ndatanitahira, ntabwo ngenda. Utaha mu Rwanda? Mu rwanjye ariko ari urwawe wenyine. Mwibonye. Ahubwo cyane tugende, ariko ari urwawe wenyine se? Ko uburenganzira. Ugiye guteka, uvuye kwikopesha. Bwo gute? Ugiye guteka, wanze guhaha, ninjye uvuye guhaha, jya guteka. Uzi ko kuva nta nubwo no guteka n'ibicyumweru. Jya guteka, wanze guhaha, ninjye uvuye kwihahira. Oya. Jya guteka rero. Ubu mu kanya urabura uko ngaho njya no kumesa imyenda. Nimba utabishaka rero, Hmm? jya gufatira myenda. Ngo Gufurira. Kare kare kare, iwacu ntagaruka. Yashize none. Ntabwo ufite umugore, nashatse Satani. Ndabona nayikuye, nkabona nayikuye. Urabura koko ndebera ndetse ndafura. Wifura neza kandi biki. Ni amazi ahari, ndetse ndafura gutya. Jya kuvoma. Ndetse Jya ndafura. kuvoma. Ufite umugore ndafura nanateke. Jya kuvoma. Basi ngaho ugenzanira amazi basi. Jya kuvoma, jya kwiyizanira. Ako ni ibiki koko? Kandi ngiki ndebera kandi ni Ese gira vuba. Kandi mama naramubwiye ngo ntazashakire umugore, aranga ngo uriya mugore ngo ni ikizungerezi, ngo ni muzima, kumva nshakishe nk'ingare mana yanjye. Ndavuze ngo jya kuvoma. Ariko tumwe n'ibintu. Ushinzwe icyo? Umaze iki? Ngaho ndebera nawe se nagira ne kuko maraye. Umaze iki? Basi nzanira amazi. Jya kwiyizanira. Nzanira amazi. Fata ijerekani Basi ujye kuvoma. none se ndabyemeye ko numva, ariko se turarya basi? Tubwiriye inda n'inda. Mvuye guhaha. Twebwa turarya. Eh. Okay, ntacyo ubwo no sinajya, ndabyemeye nyine ngo ubu Ugiye twagira kujya kwa wirirwa neza. ukora imirimo yo mu rugo. Eh? Oya, uyu munsi ni uwa nyuma ariko. Oya, ugiye kujya wirirwa ukora imirimo yo mu rugo kuko nta kintu ushoboye. Eh? Ndabikora. Kuvoma. Ndabikora rwose. None se akadomora kari he? Jya kugashaka. None se ndavomera hariya se cyangwa Ushaka kwijyane ku iriba, apfa kuba uri buyifure. Ntukavugishe umuntu ngo nuko ari mu kavuyo ukumva ko ahari. Basi tonde, reba tugeze. Niba mugezeyo se bwo nusanga nawe ruragenza, urongera umufatishe amabinga nsubire icyo nzi kiragenda nyikoreye. Amagambo urimo uvuga wajya uyakoresha wiyitaho. Injira, turagenda nteruye. Ca hano, ninsanga nabahari ndabikubwira. Ndaguteba. Kandi uyifure neza. Ngagenda ugenda ujye kureba ibyo kurya, ntacyo ubwo nanjye reka nsigare mesasi munagirane simba, kandi nzane ibyo byo kurya kuko ntabwo mbona na mesasi nzi kuko nshonoje inzara ngewe ntabwo. Banza uyifure, nutafura si uburya. Okay, ngaho genda, ntacyo, genda uzane ibyo biryo ndebe. Mwiriwe, muraho? Yego, yemwe ni karibu, ni karibu, yego. Meze neza ariko. Turaho. Umutwara ariyo? Ye, mutwara arahari, araryamye. Aba ari kuruhuka. Urumva aba yakoze akazi kenshi da. Aba yavuye mu kazi bitinze. Agashingi. Aryamye. Yumvikana aba yavunitse. Mwamushakaga? Twamushakaga ko twavuze ati tuze tumusuhuze, turebe uko ameze. Yego. Muri make nicyo cyatugenza. Arahari. Hey, Mr. Gasongo. Meze neza. Chéri, wabyutse se? Nari ndimo mbwira abashyitsi ko udahari, uryamye. Ubona mumeze neza. None se iyo myenda uyijyanye ko nari ngiye kuyifura? Ariko mugabo wanjye, nawe urankunda ushaka gufurira, ariko mana yo, ugiye gufura? Oya, ni ukuri chéri, ndayifura iyo myenda. None se ajya yifura? Reka reka. Ko wasaga munafashanya nta n'ibyo twawe wenda nta n'ibyo. Oya, buriya agiye ku buriya yarabyutse abona nyine ni akazi afite, ariko ntabwo ajya yifura. Ntabwo namufurisha, ndi umudamu. Umugabo wanjye, noneho ibyo bintu ufite ugiye gufura se? Oya, n'ubundi nari najya kumufasha ariko se. Oya. Mbona Oya, mukomere. ntukirushye. Turamahoro. Mama, ndi bubikore. Ntacyo reka, ntubizi se. Oya, ahubwo twari tubonye abashyitsi. Wawe reka nze mbe mbaganiriza. None nanjye nari mbyutse ndavuga neka mbe ntuvuguta. Oya, oya, ntukirushye, ntukirushye. Ah, reka we, niyo mpamvu nagushatse reka. Nanjye Buriya so ni muzima, buriya so ndamwemera ugize ati akabyara umukobwa mwiza nkawe, akavamo umugore mwiza wanjye, ubu nkaba ameze neza. Oya, ntacyo, ndaje, mube mwihanganye nyabu mbanze mvugane na munamu wanjye. Ubona undi muntu aba agiye gufasha umugore we gusa, ariko wowe niyo nakubwira ngo ujya kuzana amazi ihita wikoza mu bicu. Hanyuma se wowe nta maboko ufite? None niba nyakubahwa ntabwo wamfasha gusa, kuriya yari agiye gufura no kumurusha iki? Umurusha ubwiza, umurusha ubukire, umurusha iki? Ese ibyo nibyo waje kureba cyangwa twaje kureba? Erega iyo umuntu aje gusura abavandimwe aba agomba no kureba ugomba ubundi wowe ugomba gukopera. Hanyuma se kutarebye Ubundi wowe urukundo umugore wamufitiye? Ubundi umugore wawe ni uko nawe warumugiririye, waba uturungiriye se nanjye nkarukugirira? Ukugiriye muterure se? Ahubwo ujya unameka. Ujye Wowe n'ikigoma. Utuvuguta reka mbanze. Araganiriza abashyitsi Reka icyo bakeneye. reka mbe mbarebe. Igenda. Simbuka, simbuka, niko ye buri amahoro. Ndumva cyaze, reka Ese wowe. waretse kwiseka byo? Ariko se mwebwe amahoro, amahoro, murakomeye? Ese ko murumva muri aho mutongana biba bimeze bite? Ni umuturanyi twavugaga. Amatoranye unumva ngo agushyire ikigoma, agushyire ikigoma, ubaye umwana se. Oya, umugabo ni umugabo w'umuturanyi Mwe niwe muri kuvuga kumwana. urukundo rwa ruri hariya. Umugabo w'umuturanyi niwe kumwana agashyiraho n'ikigoma. Nibyo mwavugaga nawe, niba ari twebwe turaryoshye. Ibintu bimeze mwabibonye namwe bantu ibyo Kuko bita. njyewe nkurikije ukuntu muheruka, wari warabaye urareba hano ukuntu umwana avuka, kugira ngo kwa kundi bamurambura bakagira gutya. Bakajya bahinahira. Bakajya bahinahira. Ava mugabo. Noneho ndabona wewe nta mugabo ukora undi mu mutwe. Umugore Zanya yakwitayeho yara. Wabonye ko izina ryabaye ryo Mr Gasongo. Tangiye Ariya niyo bita kuzana amajoteme. akagero. Amajoteme urayazi? Je t'aime beaucoup. Njyewe dore ubu mperuka Oya, tuba utarabona tumeze umugore. neza. Oya, ntacyo, reka twicume duhagarare ahangaha ndebe umugore mubwira azane agatebe twicare mwigire hano. Ntacyo, ntabwo turenga hano. Sinzi ikintu umugabo wanjye nyine yari aje kukubwira, ahubwo nakikubwire vuba vuba tunyaruke tugende pe. Rero waje mu Gasongo, ubu umaze kuba umugabo da, umaze kuba umugabo. Intarumikwa. Nagize gutya nanjye ndarongora. Ubu urarongoye. Areba nawe waragize ntiwambwira. Ariko buriya n'ubundi nari ndi hafi kugira ngo ngire nze nkubwire. Ndavuga nti reka nze nkurebe, numva tujye kureba nk'uko twafata agacupa twishimire ibyiza twagize. Kujyana se? Ndabona akanyara ugatambikana. Oya, ni ku gasantere hariya haruguru. Tukajyayo tugafata agacupa nubwo kaba kamwe cyane. Bari ingorane afite n'ikizungerezi. Ni umureba. Ako nanjye wanjye wamubonye. Uwo nguwo muranga. Iriya. Nanjye reka mbanza mbwire umugore ko ngiye, ariko reka mbwire umugore ko ngiye. Oya, si ngombwa kujya kumureba, reka tumugame. Mada, yewe ngwino dusezere. Ariko se Ngwino dusezere, turagiye pe. Mwari mugiye, murabeho. Twari tugiye, ariko twari tugiye kujyana n'uwo mugabo, hari agaprojet dufitanye twagira ngo tugende tujye kugakemura. Ngo iki? Ugize ngo iki? Mujyanye hehe iriya myenda atayimeshe? Atavuze ngo Uriya myenda wari ugiye kuyimesa. God have mercy upon us. Umugabo usametse imyenda kareka ahubwo reka njye reka Uvuze ngo iki? Uvuze ngo iki? njye nyine jya urebye njye ko Urajya gufura iriya myenda, urajya gufura iriya myenda. Kumvikana. Urabona ko metse umwana none ugiye. Reka nyine ngera niyo nawe ako gahunda k'agashinga tukarebe noneho ndahita ngaruka. Oya, ntabwo bikunda. Se Jya burya gufura iriya myenda. mwatujijisha. Oya, nta kibazo ariko. Jya gufura iriya myenda unateka. Niko yemwe bako nimwe mundarura umugabo. Oya, nimwe mundarura, nimwe mundarura. Urashize none data.